Kuko n'isosi y'intama. Mbese igihe namukubitiye Ukoresheje kiribura yo kurya nkubita ubugari mu gahanga kugira ngo Nawe mukoze mu mutwe we. Oya, ubu igihe namukubitiye se nibwo ibyo ubibona? Bireke sha. Ahubwo ushobora kuba ufite n'isura itera peti damu. Ibyo bireke. Nawe mukozemo. Imanza zawe. Mbese noneho nkubise ubugari mu gahanga kugira ngo ncike kiribura yo kurya. Damu damu nawe mukozemo. Mbese amaga ni burye. Nagukubise ubungana gutya, reka mburye ntacyo, reka mburye ntubura. Niyo mpamvu nagutsindaga we. Ankubise ubugari mu gahanga, kiribura irarangira, umva ntibigenze none nkubise ubugari mu gahanga kugira ngo ncike. Ugiye kujya uvuga nirire, abafana nibo bazajya bavuga ngo uwatsinze ni uyu. Nose baba ko wansinze kandi unyibyo unkubise bareba. Gusa uravuga ko uri guhangana uvuga ko tuguhangana turya, duhangana tuvuga. None nkubise ubugari mu gahanga kugira ngo ncike. Ugiye kujya uvuga nirire, abafana nibo bazajya bavuga ngo uwatsinze ni uyu. Nose baba ko wansinze kandi unyibyo unkubise bareba. Gusa uravuga ko uri guhangana uvuga ko tuguhangana turya, duhangana tuvuga. Gusa ndagira ngo ujurire da. Kurya ubugari Mbese nuko utashobora. Murabizi inzoga zose si inzoga, niyo mpamvu binyweye B1 Gin, izindi baberereka. Yarabibabwiye muri Iwacu Muzika, bari kugenda ba ewa icupa rinini mwararibonye, ejo nzaza ndizanye ribasogongezeho fresh. Aha turi ni kwa Mutongoro, uvuye Nyabugogo uhagarara ku kiraro, etaje ya mbere mu kaboko k'ibumoso, uba ureba akabari kari hejuru muri iyo etaje, naho niho kwa Mutongoro. Niho ushobora gusanga imyaka nk'iyi ngiyi haba hari ihene imanitse, ukatisha aho ushaka, ati munyokereze inkoro, munyokereje kuri ku itako, munyokereze file, aho ushaka niho bakora. Zingaro ziba zihari, haba hari ifi y'umuceri, inkoko y'umuceri, haba hari igisafuriya, haba hari boyiro, haba hari spéciale, haba hari ibintu byose. Restaurant bar, top up restaurant. Kano kanya tugiye gukora gute? Cyangwa Nyine ndashaka ko tutaza kongera kuburana turi kurya. Wapi, ntabwo tuburane kubura. noneho tutari kurya, tuburane nta muntu Twarangije kurya. Twarangije kurya. Okay. Cameraman natubari. Umuntu ubarani. Cameraman ba. Cameraman, babwira. Ok, twagiye. Ubu ngubu tugiye kubara ibintu bya Damoro. Intonganya zawe nizo zijya zigenda zigaruka. Bani barashaka. Rimwe, kabiri, gatatu. Gatatu. Cyane. Ariko mu rugonde. Yampaye nka. Ndamuzi ko uri nko gukata umutwe mushi ni umutwe w'umwana pe. Sha, ufite inzoka pe itandukanye n'iy'abandi. Ariko ubanza uhita ufata imiti y'inzoka, ubwo bugari bugarutse wapfa. Ikibazo simbibonye sha, iyo scène murayisubiramo. Sha musha, ugira appétit. Kuko n'isosi y'intama. Ko mbomera ntibugende. Damu, urabona ko ku bugari, usibye ko wabaye umunyacyangugu, utura za Bugarama ku muceri ujya umurusha. Mushubwo urabumirira rimwe. Ngohereza ubirebe, mufashe tugenda. Undindiriye. Sha. Cyane njye nyamama, irashyushye. None nyamuramare abanyagukorera ubugari sha, byihoretse uze kunziga. Ubundi Fata ubwonko. Ubundi ibi ngibi biremewe Ibi? No kumwita umugari mugahaha. Ariko se ko ubufite we wabikoze? Mbese igihe nabugufitiye Unesheje kiribura yo kurya kumwita umugari mugahaha kugira ngo Nawe bukoze mu mutwe we. Oya, Ubu igihe nabugukubitiye se aribwo ibyo ubibona? bireke sha. Ahubwo ushobora kuba ufite n'isura itera peti, Damu. Ibyo bireke. Nawe bukozemo. Imanza zawe sha. Mbese none umubise umugari mugahaha kugira ngo ucike kiribura yo kurya. Damu, nawe bukozemo. Mbese umugani burya. Nagukubise ubungana gutya, reka mburye ntacyo, reka mburye ntubura. Niyo mpamvu ntabwo nsindaga we. Akubise ubugari mu gahaha, kiribura irarangira. Umva n'ubigenze. Simburiye. Komeza. Uraburiye, ariko reka nkwishyure. Ishyure iki? Mwishyure nta kibazo. Sha, byihore, ibintu ukoze na Sha, Damu, ubwo bugari uri kurya n'ubw'amarushanwa n'ubw'umwana. Wambare ko mushiyanyi. Ntagatsindwa. Ngaha kugera. Mushiyanyi. Aha we, ngiye kujya nkureka uvuge gusa. Wirira se. Ubundi bajya babikubwira buri munsi, no muri comment barakubwira ati: "Wowe impaka zawe ni izo gusa." Ariko uranyiba nose aratayibona nose nkubise ubugari mu gahanga, kiribura yo kurya igacika, iyo mbigenze. Damu, uranze. Nta nubwo bashaka n'amahane. Mu gahanga, umutwe wanyeganyije, wumvaga ni bukanje ni umukumbe. Ngaha tuzahurira. Cyakora Damu, akagare uri kurya we. Musharanyibye. Sha, Damu, wahazi. Damu, umva si icyo gituma. Zahinduye amagufa sha. Noneho zabaye bikize. Sha. Ahubwo ubwo mushini utari kuyigira ako yakase kinini, uzi ko yakigukubise ukenda Uzakugira ngo kugwa hasi. buriya bugari mu gahanga wankubita urushyi bikagira inzira. Ese nkubise ubugari mu gahanga, umutwe wakajegera, wumva ubugari ntibumire. Ndakuretse. Ibintu nkora ntabwo ari ibyo wajya byana byihorera. Bituma nuturuka. Wowe wabikoze ubishaka. Iraba ubwa mbere n'ubwa nyuma. None umubiti iki? Ubugari bumara. Ubushyira nkubise igi mu gahanga, ndaguhereza, ndakwihorera. None nkubise ubugari mu gahanga kugira ngo ujape. Ugiye kujya uvuga nirire, abafana nibo bazajya bavuga ngo uwatsinze ni uyu. Nose baba ko wansinze kandi unyibyo unkubise bareba. Gusa uravuga ko uri guhangana uvuga ko tuguhangana turya, duhangana tuvuga. Urankubise. Batsinzwe se ba? Tsindwa niko wanyibye do, reba kandi. Ikibazo cyawe ni iki? Wanyibye. Wajya Ndatsindwa. wemera gutsinda. Tsindwa gute kandi wanyibye? Bankubise, umva ko nkubise Ndarya uyu mutwe bihanga. Damu, jya uvuga rega. Arankubise. N'uwabirebaga. Mbese niba niba sawa, babibonye nawe ninde njye bankubise nabivuyemo njyewe. Musha, ariko uri kutwiba amaso, uzi ko uwo mutwe ntayabonye nibye. Ushaka batora ngo uratsinze. Sinabirangije. Utsinze ute? Hari ubugari mfite se, ibindi bize nyuma. Abafana bari butubwire niba kwibwa bitabaho, babivuge. Kwibwa se bibaho ku buryo wibwe ubugari bukubise? Ehe, urankubise ariko. Ariko yonye ubugari neza, yabumbambanga buri. Utangiye kubyemera ko yankubise, babyemeye. Shaka ngo Tubireke se. Nunkubise. Tubireke. Nunkubise. Ubundi ibyo bigere. Arankubise. Njye ndibaza. Ukomeza kurya. Zamusha, Umwana ubisize. nimubwire n'abatatakiriye. Ubisize. N'umwana nimubwire n'abatatakiriye. Ibiryo mutongoro nabisubizeyo. Abisubizeyo. Kandi uzoye kuvuga ngo ushoboye kurya. Ariko uremera ko watsinzwe, uremera ko watsinzwe n'unkubise. Ese urankubise kugira ngo ndeke kurya bamuha? Yewe, nkoza akajeste ko kukwereka ko nkurusha imyuka ahantu hose, gutera ubugari mu gahe, ntabwo mvuze ngo ndagukubita. Kuri cyane buje, kuri cyane buje, kuri cyane buje. Guteguza se ko geste zanjye zose? Namukubita inyama. Nawe. Oya, byibarara. Burana amafaranga. Guys, musharanyibye, amubise ubugari mu gahanga kugira ngo kigafate. Uyu mugabo aratsinzwe kubera ko abonye maze ubugari ataramara, aravuga ngo nta kibimaze. Indezi yagiye. Kandi abantu bari hano bazaye kubimubwira. Amubise ubugari mu gahanga sha. Ubonye ubutsindwe uzana impamvu, akira. Aranyibye, arananjibishije. Ushobora umutwe burya mu wanyu. Uyu mutwe mutongora ubike, nzawuhangana n'undi muntu. Eh, sawa, ariko uranyibye. Ndamura. Halo. Kuri televiziyo. Halo. Ariko nta kidasa. Uvuga.